Amakuru arimo aragenda agarukwaho n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye hano mu mujyi wa Kigali ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zose harimo haragenda hagarukwa kuri iyi nkuru ya polisi y'u Rwanda ibyo yakoreye uwashaka gutema umupolisi. Mbese ni ibiki polisi y'u Rwanda yakoreye uyu muntu washaka gutema umupolisi? Byinshi rero urimo uragenda wibaza nibyo tuje kugenda tugarukaho muri aya makuru uyu munsi twabateguriye. Reka rero dutangire n'inkuru yacu aho kuri ubu ngubu polisi y'umujyi wa Kigali yatangaje ko yarashe umuntu ukekwaho ubujura washaka gutema umupolisi. Iyi nkuru kandi yabaye ahagana saa 8 z'igitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 15 Kamena 2025. Amakuru rero y'iraswa ry'uyu muturage yemejwe n'umuvugizi wa polisi y'umujyi wa Kigali CIP Werarisi Gahonzire, aho yemereye itangazamakuru ko uyu nyakwigendera yarasiwe mu murenge wa Kanombe mu kagari ka Karama mu mudugudu wa Byimana mu karere ka Kicukiro. Polisi y'umujyi wa Kigali kandi igaragaza ko polisi ikorera mu murenge wa Kanombe yahurujwe n'irondo ry'umwuga ko hari umuturage witwa Munyemana w'imyaka 59 y'amavuko watabaje avuga ko abajura barimo kumucukurira inzu. CIP Werarisi Gahonzire yabwiye itangazamakuru ati abapolisi bari mu kazi bacunga umutekano bahise bajyayo, bahageze basanga abajura batatu bari gucukura inzu y'uwo muturage. Babiri bariruka, undi umwe afata umupanga agiye gutema umupolisi, mugenzi we ahita amurasa. Uwo mujura yari afite icyuma, umuhoro ndetse na ferabeto. Umuvugizi wa polisi y'umujyi wa Kigali CIP Gahonzire akomeza avuga ko ukekwaho ubujura nta cyangombwa kimuranga yasanganwe, ahubwo ko yasanganwe iby'undi muntu. Ati ibyangombwa twasanganye ukekwaho ubujura byarimo ikarita y'akazi y'uwitwa Niyomugabo Leandre ukorera TV10, ikarita ya Ecobank, Equity Bank, irangamuntu, perime, visa card ndetse na telefone bya Niyomugabo. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo ukorerwe isuzuma. Rero ni amakuru yagiye agarukwaho n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye, aho bose bongeye gukurira ingofero polisi y'u Rwanda bitewe n'icyo gikorwa yakoze cy'uko nyine bano bajura bo mu mujyi wa Kigali barimo baririrwa bazengereza abaturage. Kuri ubu ngubu rero uyu muvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Gahonzire avuga ko polisi yahagurukiye abajura biba bacukuye inzu, abatega abantu bakabambura ibyabo rimwe na rimwe bakanabakomeretsa, ko abo bose batazihanganirwa. Agira inama abaturage kwitondera abarimo abatwara imizigo bazwi nk'abakaranati. Abajura bibira mu matsinda, ugasanga bamwe birirwa bashaka amakuru y'aho bari bwibe, bamwe baba bigize abakarani bagatwara imizigo bayigeza mu rugo bakaneka uko bari buhibe. Abaturage barasabwa kwitondera bene abo bantu. Akomeza agira ati abajura biba usanga bava mu murenge umwe bakajya kwiba mu wundi kubera guhanahana amakuru. Ibyo byose twarabimenye, nibashaka bareka ubujura bashaka ibindi bintu bakora kuko twarabahagurukiye. Ni iyi nkuru rero ikimara kujya hanze, abagiye batandukanye bose bakomeje kugenda batanga ibitekerezo byinshi byerekeranye n'iyi nkuru. Ari nk'uwagize ati ni ukuri kw'Imana muri iyi minsi usiga usanga abajura barigize ibindi rwose. Polisi y'u Rwanda yakoze igikorwa cyiza cyo kurasa uyu muturage wari ugiye no gutema umupolisi. Hari undi nawe wagize ati ni ngaho ni mu nyumvire ibyo byangombwa uwo muntu bamusanganye, murumva ko ari byo yari yibye uwo munyamakuru. Ati rwose polisi y'u Rwanda ikora akazi kayo neza cyane. 5/5. Hari nk'undi nawe wagize ati ahubwo abo ngabo nabo bacitse nabo rwose mugerageze ukuntu mwabafata kugira ngo nabo baze baryozwe ibyo bakoze. Hari n'undi nawe wagize ati ni ukuri ahubwo iyo aba bantu bose bahitaga babarasa, kuko muri iyi minsi ubujura bukomeje kuzamura indi intera. Ati abo bose baba bakekwaho ubujura rwose bajye baraswa, apana kwa kundi mubafungura mukongera mukahita mubafungura, ahubwo mujye muhita mubarasa. Reka rero dusoreze hano n'aya makuru
makuru twabateguriye. Byinshi rero tuzagenda tumenya byerekeranye n'iyi nkuru tuzabigarukaho mu makuru yacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe mu byo murimo byose bigiye bitandukanye.